Abaturage bose bari barahiye ubwoba bahora bihishe mu nzu. Amasasu yavugaga nk'inkuba, amatwi yabo yarazibye barabuze aho bikinga. Bamwe babaga mu nzu zifite inzugi zirimo ibirahure, bagiraga ibyago amasasu akabasanga mu nzu akaba yabakomeretsa, yewe bamwe bakahaburira ubuzima. Ibikorwa byose byari byarahagaze, ubuhinzi, guhahira mu masoko, abana batakijya ku ishuri, insengero zarafunze, nta muntu upfa kujya hanze. Mu minsi ya mbere byari byoroshye nibura kuko bikingaga mu nzu bagasangira ibiribwa birimo. Icyari giteye ubwoba noneho ni uko ingabo zari zatsinze zabonye bimeze bityo zigatangira gusahura abaturage. Umujenerali wari ukuriye abandi basirikare bose niwe wahitagamo ahantu ho gusahura. Bageraga ku nzu y'umuturage bagakomanga, yabona ari bagashaka kwanga gukingura urugi bakarwasa, bagafata ibirimo byose, amatungo bakayatwara, bakabasaba no kubaha amafaranga. Ibyo basahuraga byose bahitaga babishyira mu bimodoka binini, umushoferi akabitwara akabijyana mu gihugu cy'amajyepfo aho abari bateye bari baturutse. Imitima y'abo basirikare by'umwihariko umujenerali witwaga Kenny yari yarabaye mibi cyane, nta mpuhwe zikibamo. Bumvaga bashaka gusiga abaturage ari intere ku buryo bazicwa n'inzara. Rero bifuzaga gusiga babasahuye burundu ku buryo bari kuzongera kwiyubaka bibagoye. Bagenda bageze ku muhanda bumva inka yabiye, intama zitama, ihene zihebeba. Umwe mu basirikare abwira General Kenny ati rwose iyo nka birumvikana ko ari nini, uretse n'ibyo hari amatungo menshi. Kenny yabasabye guhamagara imodoka bakoreshaga basahura amatungo ngo izitware muri urwo rugo, nibiba ngombwa bazana izindi modoka. Igihugu cyari cyaracuze umuborogo kubera iyo ntambara yari irimo ubusahuzi burenze ukwemera. Abahirahiraga bakarwana ku mitungo yabo, nubwo babaga ari abaturage basanzwe, babicaga urubozo bakabanyuzamo amasasu. Kenny yabagiye imbere ngo babe bareba ayo matungo muri urwo rugo, barebe uko baza kuyapakira imodoka nihagera. Aho hantu hari hakurya y'umuhanda, imbere yaho hari igipangu kinini, icyo bagombaga kukirengaho bagakomeza. Inyuma yacyo hari akazu gato cyane kadafite n'uruzitiro, kari gatuwemo n'umukobwa w'inkumi wabanaga na nyina, gusa se yari yarishwe n'isasu ryamufashe mu mutima ari hanze. Izo ngabo za Kenny nizo zari zaramurashe. Bageze kuri ya nzu ya mbere yegereye umuhanda, bakomanga ku muryango, abaho banga gukingura bakomeza gukomanga, ariko abaho banga gukingura. Kenny yagize umujinya basaba gukuramo urugi. Barukuyeho arinjira, abaho bataravuga abasirikare be barabarasa, basakuza cyane bati nta n'isoni mukanga gukingura. Gusa ntibabarashe ngo babice, babarasaga ku maguru kugira ngo bababwireho imitungo yabo yose harimo n'amafaranga iherereye. Uwo mugabo wari wikingiranye n'abana be yari umukire cyane, afite ifamu hirya gato. Uwo muryango wari utuye hirya muri ka kazu, umugabo wahora umaze igihe gito yishwe n'isasu niwe wari umuyobozi w'abandi bashumba. Kenny yaratangiye ati mupakire ibintu byose bifite agaciro mubona, dukomeze tujye kureba ayo matungo ari kuduhamagara. Yabajije uwo mugabo ati hirya hano hari inka zingahe? Nawe ati rwose afande, ni ukuri mutware ibindi byose ariko munsigire inka yanjye kamwe, mutware izindi zose ariko yo muyisige. Atarakomeza ngo avuge impamvu, Kenny yarasetse ati burya inka ni izawe, ahubwo saba gusiga uri muzima iby'inkubireke, urumva ngo urateta? Ari wowe watwara ikimasa hari nk'ikamwa? Ahubwo urakoze, ibyo nibabireke, gusa izo ntebe n'akabati n'ameza na televiziyo nitwabisiga, ibitari muri salo ntibabikoreho. Yarasohotse, izindi ngabo zari nyinshi ziramukurikira. Bageze inyuma y'icyo gipangu bagera kuri ka kazu, bahita biyumvamo kara k'umushumba wo mukire wita ku ifamu yari inyuma yaho irimo amatungo y'ubwoko bwose. Noneho Kenny yagiye imbere akomanga ku rugi rwo mu giti rwasaga n'urusadaguritse ukuntu, ahengereza mu myenge asakuza cyane ati mukingure mwabashumba mwe. Yasubiye inyuma gato, ingabo zari zimurinze zitegura kurasa, urugi rurakingurwa. Umusore umwe ahita arasa isasu wari ukinguye rimufata ku kaguru, gusa ryafashe ku ruhande rikuraho uruhu rirakomeza rifata mu gikuta. Aho babaga bagiye gusahura hose basigaga abantu babo babarashe ku kaguru, bagasigara barwana no guhagarika amaraso. Kenny yarebye wari urashwe amera nk'ufashwe n'amashanyarazi. Yari umukobwa usa naho yaravuye mu mazi akenyeye isume. Isasu ryamaze kumurasa yicara hasi atabaza cyane ati mumbabarire nimutwice, basi munyice njyenyine mama mumureke. Abandi basirikare batangiye gusakuza ngo bwira usigaye mu nzu nawe asohoke. Kenny wari wacecetse, ururimi rwanze kuva mu kanwa, yagerageje kuvuga arababwira ati nimuceceke, imbunda muzirebeshe hasi. Bose bagombaga kumwumvira, gusa bibajije icyo abaye birabayobera. N'impuhwe nyinshi yegereye wa mukobwa, umukobwa abonye ko amusatiriye asakuriza hejuru cyane ati mbabarira ntuntera icyuma, mumbabarire mu ndase. Mu nzu nta wundi muntu urimo, ni mama gusa nawe uri mu gahinda ka papa kuko yishwe. Yabivugaga arira asakuza cyane atakamba ngo bamubabarire cyangwa niba bashaka kumwica bamurase ku buryo arapfa vuba. Kenny yapfukamye hasi amanika amaboko asaba umusirikare we kumukuraho intwaro zose agasigara ameze nk'umusivile. Abasirikare baratangaye kuko igikorwa yarakoze cyari gisuzuguritse. Ingabo itsinzwe urugamba niyo yagombaga gukora ibyo ngibyo, kandi bo ntibayibabariraga ngo nuko yamanitse amaboko. Bahitaga bayirasa bavuga bati ntidushaka imfungwa. Yakomeje kumanika amaboko apfukamye, wa mukobwa wavuga amaraso menshi ku kaguru arekeraho kurira, amwitegereza mu maso, atangira kwibaza icyo umusirikare wari uyoboye abandi abaye.
abandi bose bari bacecetse. Gusa hirya no hino amasasu y'izindi ngabo ze zari zihanganye n'izo muri icyo gihugu yarakomeje kuvuga. Nubwo basaga n'ababanesheje, urugamba rwari rugikomeje. Gusa we yarahugiye mu byo kwisahurira. Igihugu cye cyari cyaramusabye kurwana agatsinda, hanyuma icyo kindi akagisiga nta rwara rwo kwishima gisigiye. Hashize iminota nk'icumi agendesha amavi agera imbere wa mukobwa, aramubaza ati witwa nde? Umukobwa ati nitwa Rita. Ken ati wawu, ufite izina ryiza. Yabuze icyo avuga, yifata mu maso. Abasirikare bakomeza kugwa mu kantu, bagiraga ngo bari kurota. Rita ari umukobwa mwiza, afite uruhu rwiza rwirabura rusa n'urunyerera ukuntu, afite amenyo yera cyane kuko yatabazaga basaba imbabazi akagaragara, afite amaso meza y'umweru dede, ari mwiza bidasubirwaho. Ken yabonye ubwo bwiza acika intege, yumva abuze imbaraga zo gukomeza urugamba. Kubera ko amaraso yarakomeje kuva ari menshi, Ken yasabye umwe mu basirikare be kugira vuba agahamagara abaganga babo bakaza kumuvura. Baje biruka bamupfuka ibikomere. Rita nawe yaratangiye kwibaza ibiri kuba byamucanze. Mu gihe bari barangije kumupfuka ibikomere, imodoka yo gutwara y'amatungo yaraje. Ken ati nimukomeze, ibiri hano ntabyo dutwara. Yategetse abaganga be kujya kuvura ba nyirazo kuko nabo bendaga gushiramo amaraso cyane ko bari babarashe ku maguru. Umwe mu basirikare yaramubaje ati afande, ibintu urimo ni ibiki? Ntugire ngo ni ukukubahuka, ariko ntabwo bisobanutse. Ken ati ndabizi ntabwo bisobanutse, ni mu makanya gato mvugane na Rita nyuma mukora icyo mbabwira cyose. Yinjiye mu nzu, yinjirana na Rita. Bageze mu nzu asangamo mama we yarishwe n'agahinda. Rita we nta jambo na rimwe yavugaga. Mama we yaramubonye ashigukira hejuru ati mugiye kumara umuryango wose, basi uwo mukobwa nimumureke njye na se tugende. Ken yagize agahinda, yumva agize n'ikiniga. Mu by'ukuri muri iyo ntambara yari yarishe abantu benshi cyane abasirikare bari bahanganye kuko yari umuhanga cyane. Yari yaragize uruhare mu mpfu z'abantu benshi kuko yasabaga ko yicwa byabaga ku kanya, ariko yumvise agira uwo muryango impuhwe, asaba uwo mugore imbabazi ati mwihangane kubwo kuba mwarabuze umutware w'umuryango. Rita, wihangane ko warabuze papa wawe, ni amakosa yacu kandi nsabye imbabazi mu izina ry'abasirikare banjye. Rita ati ariko murashaka iki? Ko mwandaje mukaba mwanamvuye, mushaka iki? Niba ari ukutwica nimubikore, mureke kutwica urubozo. Ken ati nahuje nawe amaso, mbura imbaraga zo gukomeza urugamba. Sinzi icyo navuga cyatuma wumva uko ndi kwiyumva, gusa ndumva ntazi niba ndagusiga, ariko icyo nsaba cyose ndagikora, nibura ndasubiza ubwenge ku murongo. Rita turi kuvuga ibiki? Ibyo uri kuvuga simbyumva. Ken ati iyi ni inshuro ya mbere nkubonye, ariko ngize amarangamutima aruta nagize mu buzima bwanjye bwose. Ntunguwe no kubona umukobwa mwiza nkawe, kubyakira n'ubu sindabyumva. Hari ababwira abandi ko bameze nk'abamarayika kubera ubwiza baba babonanye, ariko njye sinzi uko nakwita kuko abo bagereranya n'abamarayika ntaho bahuriye nawe. Rita yajyaga yihagararaho cyane iyo yabonaga umuntu bari kumwe nta muntu wamufitiye. Yabajije Ken ati ushaka iki wa musore we niba uri n'umugabo? Aho wishe ndabizi ntibahagije, twice ureke kuducunaguza no kutwica tubanje kugaragurika. Ken ati Rita tuza nyumva ibyo mvuga ndakomeje. Rita ati wamwicanyiwe, ninjye mukobwa gusa ubonye, abo wishe se ntabeza barimo, ntabwo bari abakobwa. Ken yakomeje kumwinginga. Rita ati ngaho uvuga ibyo uvuga, ndabizi Imana izabaryoza amaraso mukomeje kumena inzirakarengane. Nzi ko nta kindi mwakora uretse kwica no gukomeretsa, nimwabuza abantu kujya mu bwami bw'Imana. Ubu se nkatwe dupfa iki n'igihugu cyanyu? Nako komeza umbwire, sinzi n'impamvu utatwishe. Ken ati Rita nakubonye umutima urasimbuka, numva ijwi muri njye rimbwira ngo hagarika ibyo urimo byose. Rita tuhagarika ibiki? Ken yabonye ari gutinda, akuramo umukufi yari yambaye, akuramo isaha yari yambaye arabimuha, aramubwira ati sinakubwira ngo ndagukunda nk'ibimaze iminsi kandi ari ubwa mbere nkubonye, ahubwo reka nkubwire ko nagukunze kandi ko wowe n'abantu bawe nta muntu uzabakoraho. Yagiye guhaguruka ngo agende. Rita ati uretse gato, uretse kugenda ubanza unywa amata. Yamuhaye amata, Ken arayagotomera, noneho ibyiyumvo byikuba kabiri. Yaramubwiye ati nagukunze ariko sinzi niba ari urukundo koko, gusa ibyo ndi kwiyumvamo nyuma yo kukubona ni ukuri biratangaje. Yumvaga agiye kugenda, abanza kubaza Rita ati gira ibyo umbwira ku buzima bwawe nibura nkumenyeho bike. Rita ati ntabyo nkubwiye, sohoka mu nzu yacu ugende niba unaniwe kutwica. Ubwo nabwo ni ubugwari kubwira abantu ngo nturabica bakazicwa n'abandi kandi nawe wari ubishoboye. Ken ati kuki utari kubyizera? Humura nta muntu uzabakoraho. Rita ati nimumara kwica abaturage bose n'ingabo zose mubicishije inzara kuko mubasahura ntibabasigira ikintu na kimwe, cyangwa mubicishije amasasu nk'uko mwishe papa, urumva kuguma mu gihugu twenyine bizatumarira iki? Mama wa Rita yaramucecekesheje ati ceceka wa mwana we, ibyo uvuga ntubizi, uyu ni umusirikare ukomeye ufite imbunda, amabombe n'amagrenade. Kuba yaduhaye amahirwe yo gukomeza kubaho n'Imana iri kubikora ngo ibashe kutwiyereka. Aho guterana amagambo nawe wamushimira tugategereza ko azakora ibyo avuze. Icyiza ni uko yasaba ingabo ze zigahagarika kwica abantu uko batugira impuhwe bakazigirira n'abandi. Niba ari ugutsinda baratsinze, ingabo zacu zaraneshejwe. Icyo mushaka muri iki gihugu niba ari imitungo iyo mwasawe irahagije.
Jenerali yumvise amajwi amuhamagarira kuza yihuta. Yari yabujije ingabo ze kurwana, gusa zabonye kajugujugu y'intambara y'icyo gihugu hejuru yazo zitangira kwirwanaho. Yasohotse yihuta, batangira kwirasaho urufaya bafatanyije. Indege ya mbere barayihanuye, haza izindi zigera muri 3. Intambara yari yongeye gutangira bundi bushya. Jenerali Kenny yarwanaga ubwonko buri ahantu henshi. Yatekerezaga kuri Rita no ku bwiza bwe, agatekereza ku guhagarika intambara nk'uko mama wa Rita yari yabimusabye, ariko yareba uko indege zimeze nabi akabura uko abigenza, agatanga amabwiriza y'urugamba. Ingabo ze nyinshi zararashwe, hahandi nabo ubwabo bari benda kumanika amaboko. Gusa nk'umujenerali yakoresheje ubuhanga bwe abaha amabwiriza mashya yatumye bahanura indege zari zisigaye. Ingabo ze zashatse kwishimira intsinzi, Kenny arazibuza, azisaba gutaha zikava mu gihugu cy'abandi nta muntu zongeye gukomeretsa, ndetse bakagirana amasezerano y'amahoro. Zose zaratangaye zimusekera rimwe ziti, tubure gutwara indi minyago none ngo tumanike amaboko. Uko ni ukumanika amaboko udatsinzwe, umwanya n'uyu ngo twisubize agaciro. Ibyo bihugu byombi cy'amajyaruguru n'icy'amajyepfo byari byarahoze ari igihugu kimwe. Muri icyo gihe bakiri igihugu kimwe, abaturage bari bararambiwe umuyobozi wabayoboraga. Yarabibonye yemera kuva ku butegetsi, asaba abashoboye kwiyamamaza. Mu matora yakurikiyeho hari abakandida 2, gusa nabo ntibakundwaga n'abaturage bose. Mu kwiyamamaza kwabo, iyo babaga bavuga ibyo bazabagezaho, bavugaga ibintu bitandukanye, abaturage bagasa n'abiciyemo ibice bitewe n'uwo bari kumva yavuze ibyo bashaka. Nk'ibisanzwe byanangiye umwe atsinze. Imvururu zabaye nyinshi ku watsinzwe n'abari bamushyigikiye, bavuga ko amajwi ye yibwe. We n'abantu be batangiye kurwanya ubuyobozi bushya, bagerageza gukura umuyobozi ku butegetsi ariko biranga. Kuva ubwo igihugu cyatangiye kubamo intambara zidashira, umutwe wari watsinzwe mu matora uhanganye n'igihugu cyose muri rusange. Nyuma y'igihe runaka, uwo mutwe wigaruriye agace ko mu majyepfo, utangaza ko igihugu cyagabanyijwemo 2. Bakomeje kurwana bigarura igice kinini cy'amajyepfo, amaherezo aho bigaruriye naho hahabwa ubwigenge, haba igihugu nk'ibindi byose. Gusa amakimbirane nibwo yasaga n'aho agiye gutangira. Abo mu majyaruguru bakomeje kurwana, babatera inshuro nyinshi ngo barebe ko bahisubiza. Iyo amajyaruguru yabaga atateye, amajyepfo niyo yateraga. Byakomeje bityo kugira ubwo mu majyaruguru abayobozi baho batangiye kurya ruswa no kwikubira imitungo, abaturage babo bagasigara mu bukene bukomeye. Abahungiraga mu majyepfo bakirwaga neza, bagahabwa ubwisanzure, bagatera imbere. N'abandi benshi niko babyifuzaga, bahoraga bimuka. Amajyaruguru yabonye abaturage babo babashizeho, afunga imipaka. Batanze amatangazo ko umuturage uzongera kwimukira mu majyepfo agafatwa azafungwa burundu. Gusa nanone hari bamwe bikundiraga ubuyobozi bwabo bwo mu majyaruguru badashaka kugira aho bajya. Noneho amajyaruguru yashoteye amajyepfo, atangira kuyarasaho. Amajyepfo abibonye yemeza kwirwanaho, akabinjirana mu gihugu cyabo. Umuyobozi wo mu majyepfo, umuhungu we niwe yari yaragize umugaba w'ingabo, ari uhagarariye ingabo zose. Yaramuhamagaye ati, Kenny, hagurukana n'ingabo zose, izo ushaka zose, ujye kumpereza mu majyaruguru. Nutsindwa ugapfira ku rugamba, uzaba upfiriye igihugu, uzafatwa nk'intwari. Nutsinda ntuzababarire. Imitungo yose yo mu majyaruguru uzayikusanya yohereza inaha. Abaturage baho n'ubundi banze kutwiyungaho, muzabasahure mubasigire ubusa. Muzasahure amatungo, musahure imyaka, musahure amafaranga n'ibindi bintu by'agaciro. Nimumara ibyo bita imitungo, muzabavire mu gihugu, mugaruke ku mahoro. Ibyo byarabaye. Kenny n'ingabo ze banesha amajyaruguru, basahura imitungo yabo bayijyana mu majyepfo. Gusa Kenny yarahindutse mu kanya gato, ari gusaba ko bahagarika imirwano bakava mu gihugu cy'abandi, byaba ngombwa bakagirana amasezerano, ibihugu byombi bikabana mu mahoro. Yabujije abasirikare be kwishimira intsinzi, baramwumvira, bafata imodoka basohoka mu gihugu cy'abaturanyi. Bataragera ku mupaka, amakuru yaricicikanye hirya no hino ko ingabo zo mu majyepfo zikubuye zigataha. Izo mu majyaruguru zaboneyeho zirabatangatanga, urugamba rurushaho kuba urugamba. Kenny yifuzaga ko urugamba ruhagarikwa bakagirana amasezerano y'amahoro, ariko amajyaruguru ntabyo yifuzaga. Yumvaga ashaka gukomeza kurwana mpaka atsinze urugamba, ku buryo azahana burundu amajyepfo, ntazongere guhirahira binjirira mu gihugu. Se wa Kenny wari umuyobozi w'amajyepfo yamenye iby'umuhungu arimo byo gushaka guhagarika intambara kandi badatsinzwe, badasahuye ibintu byose. Umujinya uramwica, atangira gutekereza uko yamwicishiriza ku rugamba undi akamusimbura. Yohereje itegeko rivuga ko bagomba gukomeza kurwana no gusahura, ibyo kugirana nabo ibiganiro bakabyibagirwa. Kenny yakomeje kwinangira, asaba abasirikare be kuva mu gihugu cy'abandi bakajya mu gihugu cyabo. Abaturage bo mu bihugu byombi bumvise amakuru y'uko umujenerali witwa Kenny yanze ko imirwano ikomeza, ko ashaka ko ibihugu bigirana ibiganiro, bikaganira ku bibazo byose bifitanye, bigafata imyanzuro ikomeye izatuma amahoro hagati yabyo agaruka. Barishima cyane. Ayo makuru yageze no kuri Rita. Yabonaga mu binyamakuru no ku bitangazamakuru byose bari kuvuga umujenerali uyoboye ingabo z'amajyepfo ushaka amahoro, bagahagarika intambara. Mama yaramubajije ati, ese ubwo uwo mujenerali si wa wundi waje hano akavuga ko icyo wamusaba cyose yagikora? Kuba twaramusabye ko yareka gukomeza kwica abantu se nibyo byatumye akora ibi byose? Ngo ni umwana w'umuyobozi waho.
Rita ati mama wasanga ariko bimeze, ariko se turi iki ku buryo ibyo twamusabye yabikora? Nabo ntibiyumvishaga ukuntu nyuma yo kugera mu rugo rwabo ibintu byose byari bitangiye guhinduka. Ingabo za Ken ziciyemo ibice, zimwe ziramusuzugura ziguma mu rugamba, we n'izindi nke zisubira aho zavuye. Bakomeje urugamba bakomeza kugwa miswi ku mpande zombi. Ken yageze mu gihugu cye yihutira kujya mu itangazamakuru. Yafashe ijambo kandi uko yavugaga niko byanyuzwaga ku bitangazamakuru byose byo mu gihugu. Yagize ati banyakubahwa bategetsi b'ibihugu byombi, birasa naho uru rugamba rutazarangira. Muri Mutarama tuzatsinda, muri Gashyantare batsinde, twongere muri Werurwe, muri Mata nabo bibuko. Nuko tuzahora mu mirwano idashira, kandi impamvu ituma turwana ntizabaho mu gihe hatabayeho ubushake bwo kureba icyakorwa ku mpande zombi. Ibyo ubuyobozi bwacu bupfa naho byaba byumvikana, ubuzima bw'abaturage bubigenderamo, kandi abaturage bacu nibwo bukungu bwacu. Kera twahoze turi bamwe, turi igihugu kimwe. Iyaba wenda turwana dushaka kongera gukuraho imipaka ngo tube igihugu kimwe, none turwana dushaka guhimana no gusigira abandi isomo. Yakomeje kuvuga, abaturage bose bamukomera mu mashyi, nabo bifuzaga amahoro. Se wifuzaga kumusimbuza, byaba ngombwa akamwica, yamutumyeho igitaraganya ngo babanze bagirane ibiganiro bo ubwabo. Yagiye kumureba, sati wa mwana we, uzi ko ari we wansimbura ku butegetsi bibaye ngombwa? Kuki witwara nkaho nta bwenge ugira? Kuki ushaka ko amajyaruguru ahora dusuzugura? Hari icyo mwabuze? Ingabo ze zamuvuyemo zivuga ko yakunze umukobwa w'umubanzi, ikaba ariyo mpamvu yifuza ko urugamba ruhagarara kugira ngo abashe kumushimisha. Amakuru avanze n'ibihuha yatangiye gukwirakwira hirya no hino, amenyekana ahantu hose ko impamvu warwana agashaka amahoro ari umukobwa yabonye akamukunda, akananirwa kumwica no gusahura umuryango we kugira ngo amushimishe, agahitamo guhagarika urugamba. Se yarabyumvise agira umujinya, ashaka kuresera umuhungu w'imbere y'abandi bose bajyaga inama. Bamusabye gusigaho ngo atikora mu nda, arababwira ati ni mu cyumweru mbanze ntekereza. Batumyeho mu majyaruguru ngo bafate igihe cy'agahenge kingana n'icyumweru, ariko amajyaruguru arabyanga kuko yifuzaga kwihorera. Mu majyaruguru bari barakozwe ku mutima n'amagambo ya Ken, gusa si bose. Nabo bumvaga bakeneye amahoro ariko bashaka no kwihorera. Gusa nanone bari bafite amatsiko yo kumenya umukobwa wateye Ken guhagarika imirwano, kandi bari batsinze, batangiye no gusahura imitungo. Aho Rita yarari, ubwoba bwatangiye kumwica, atekereza uko bizagenda nibigera mu buyobozi bukuru bakamenya ko ari wahinduye umutima wa Ken nta jambo avuze. Nyirifamu se wa Rita arimo umushumba yaramwegerera aramubaza ati uriya mujenerali wamuhaye iki cyatumye akora biriya byose? We n'ingabo ze bari bamaze kuturasa ku maguru, bageze hano bohereza abantu bo kutuvura, banadusubiza ibyo bari batwaye, yewe ntibagira n'itungo batwara, kandi ariyo yari abazanye. Byagenze bite? Rita ati simbizi nanjye, gusa twahuje amaso arahinduka, arekeraho kuvuga, bigeze asaba ingabo ze kumuha umwanya wo kuganira n'umuryango wacu. Wumve ko yasabye imbabazi mu izina ry'ingabo ze zose, akavuga ko urugamba rugiye guhagarara. Uwo mukira ati ubwo se mbizere, wasanga mufite izindi mbaraga mukoresha. Bamusabye kutazagira ubabwira ko umukobwa generali yabonye agahinduka ari Rita kugira ngo atazahura n'ibibazo. Yabwiye Rita ati birashoboka ko iyo tutakugira twari kwicwa. Kubw'ibyo intambara nihagarara nzabaha 1/2 cy'ibyo ntunze. Icyumweru cyarangiye intambara ikomeje, gusa Ken we yari yaramaze gusimuzwa undi mugabo w'ingabo. Yashyizwe mu nzu y'imbohe ngo amare iminsi yitekerezaho. Noneho ibintu byarushijeho kuba bibi, amajyaruguru arabigaranzura, urugamba ararucurika, abinjirana mu gihugu cyabo, akomeza kubanisha. Nabo batangiye gusahura nk'uko mu majyepfo babigenje, bagasahura imitungo yabo hafi kubasiga nta kintu na kimwe babasigiye. Umuyobozi w'igihugu yabonye bikomeje kuzamba, asaba umuhungu we gusubira mu rugamba ngo afashe ingabo ze, nawe ataho gusubira kurwana iyi ntambara idahagarara, kandi gasiga abaturage mu gahinda gakomeye kubera kubura ababo. Ndasampfe. Yaramurebye arapfukama ati mwana wanjye, kuki utererana igihugu cyawe? Mbabarira uhaguruke urwane ubatsinde, uwo mukobwa uzamukoresha icyo ushaka. Ken ati warakoze kunshyira muri gereza, wampaye umwanya wo gutekereza ku maraso navushije, kandi maze igihe nsenga Imana nyisaba imbabazi. Uretse n'ibyo nabonye umwanya wo kongera gutekereza ku mukobwa witwa Rita. Uwampa andi mahirwe nkamubwira ko mukunda, ukabona kunkorera ibyo wateganyije, kwaba ari ukunyica ukabikora. Se yagize ikiniga ati ndabyumva ko ufite impuhwe, ariko uwo mutima si uw'abasirikare, sinzi ikindi kintu cyakubayeho. Ken ati mwigeze mugerageza kugirana ibiganiro ngo bifate ubusa? Se yagize ikiniga ati ndabyumva ko ufite impuhwe, ariko uwo mutima si uw'abasirikare, sinzi ikindi kintu cyakubayeho. Ken ati mwigeze mugerageza kugirana ibiganiro ngo bifate ubusa? Se yaramufunguye ati subira mu rugamba, kuko ubu tubasabye ibiganiro bakumva ko tubitewe no gutsindwa. Yarabyemeye, asezerana na se ko nyuma yo gutsinda aribwo bazagirana ibiganiro.
aho Rita yabaga ari hose nawe yari yarabuze amahoro. Yahoraga atekereza kuri Ken cyane, akavuga ati uwampa andi mahirwe nkaganira nawe. Ni umusore mwiza ufite igihagararo, n'umwana w'umuyobozi w'igihugu. Yarambonye yicisha bugufi nk'umuntu usanzwe, yemera kwinjira mu nzu yacu n'ukuntu isuzuguritse. Umugani wa mama wasanga ari Imana yamukoreyemo, kuko yanze kutwica kandi aribyo byari bimuzanye. Aho umusirikare we yandashe aba ari we utegeka ko avurwa, yewe avurana ba databuja. Nabonye amahirwe yo kumuvugisha ariko nayakoresheje nabi. Yarebye ku mukufi n'isaha yamuhaye ati ntacyo nzahora mbyambaye, nibyo bizajya bikunyibutsa. Gusa nanone hari ubwo yatekerezaga kuri papa we, yakubika ko yivuganywe n'ingabo za Ken, umujinya ukamwica kumva yajugunye uwo mukufi n'isaha. Rimwe yarabifashe agenda yivugisha ati ngomba kubijugunya muri toilette. Mama yaramwumvise ati uramenye ntutumugisha wahawe, nta muntu ujugunya impano. Yego niwe watumye usapfa, ariko ntibisanzwe ko intambara igira bihitana. Ken ni umwana mwiza, yifuje amahoro nubwo ibihugu byacu byo bitayashaka. Icyo yaragamije cyari kutugirira umumaro twese, kandi amahoro aba yaragarutse. Ken yari yarasubiye mu rugamba. Mu minsi mike amajyepfo yari yongeye gutsinda. Noneho yasabye amajyaruguru kugirana ibiganiro, abyemera atazuyaje. Ibiganiro byarakozwe, amajyaruguru n'amajyepfo bamara icyumweru cyose baganira ku buryo ki bagarura amahoro, ariko biranga. Basubitse ibiganiro, gusa baba bemeranyije ko intambara igiye kuba ihagaze, bakazakomeza kuganira ku cyakorwa. Noneho Ken yumvise agiye gusara kubera kutabona Rita. Yegereye umusirikare w'inshuti yaramubwira ati dore ibihugu byombi byemeje kuba bihagaritse intambara nubwo ibiganiro bitararangira. Mbabarira tugende rwihishwa, tujye mu majyaruguru njye kureba ko nabona Rita tukongera kuvugana. Buri munsi mutekerezaho, rimwe na rimwe nkabura amahoro, yewe n'ibitotsi bikabura. Uwo musirikare witwaga Alex ati nta kibazo, reka nguherekeze tugende, nta muntu ubizi. Baragiye bagenda banyura mu nzira z'amashyamba bihishahisha, kubw'amahirwe bagera mu gace ko kwa Rita. Ken ati Alex, mfasha mvuye mbwira Rita ko mukunda kandi amahoro nagaruka ko nifuza kuzabana nawe. Alex ati sinzi ko azabyemera kandi twembi turabanze mu gihugu cyabo, ariko turagerageza. Bageze hafi babona Rita yicaye hanze ari kuganira na mama we bahuje urugwiro. Bari barakiriye agahinda ka se wapfuye. Mbere yo kubiyereka babanje kumviriza ibyo barimo baganira. Mama wa Rita ati uzakomeza kwivugisha ngo waguha amahirwe ukongera ukamubona harya? Rita ati nkamubaza icyo yambonyemo cyatumye asaba ko intambara ihagarikwa. Ubu se ninjye waba warabiteye gute se? Mama we ati iyo atakubona se yari kubikora. Ken na Alex bahise basuhuza, Rita babonye aratungurwa. Bari bambaye bisanzwe, nta n'intwaro bitwaje. Ken yakomeje kubasatira, Rita arahaguruka aramuhobera, aramugundira cyane atafande uragarutse, ugarutse gukora iki? Nawe ati Rita sinifuzaga gukomeza kubaho mpangayitse. Rita ati urakibuka n'izina ryanjye? Undi ati ahubwo se naryibagirwa nte? Nawe menya ko nitwa Ken, ntuzongere kuvuga fande. Naje nje kukureba no kukubwira ko ngukunda. Babinjije mu nzu babategurira ibyo kurya, Rita na mama we batangira kubaganiriza. Ken yarababwiye ati ni ukuri maze icyumweru kirenga ntafite amahoro. Buri uko bwije n'uko bukeye isura ya Rita ikomeza kunzamo. Ndamutekereza nkumva naza kumureba. Nkimubona bwa mbere narikanze, numva imbaraga zimvuyemo. Ukuntu areba ugateye byarankuriye, nicuza kuba naje nzanywe no kubasahura. Icyatumye mukunda kurushaho nuko nyuma ya byose nagiye kugenda akamamata. Si ubwiza gusa afite n'umutima. Alex nawe yunzemo ati bisaba ko tumuba hafi, kuko iyo tumwumvishije ko nahuriye na Rita kuri atazamwemerera ibyo ashaka atubwonka agasara. Kandi ibyo birakwiriye. Rita ati yifuza iki se? Mama wa Rita yasabye Alex kuba basohotse bakareka bakavugana. Rita asigaye amubwira ati nanjye gutekerezaho buri munsi, ariko nta cyiza ntekereza kuri wowe. Akenshi isura yawe nyibonamo amaraso ya data mwinshi. Yagize ikiniga ati kuki koko data ari wapfuye kandi ariwe twakeshaga kubaho? Ken yaramwegerera amuhumuriza ati mbabarira Rita, gusa amakimbirane n'ibihugu byombi amaze imyaka myinshi sinjye wayatangije, ariko mbabariye ukanyemerera ikintu kimwe, twagarura amahoro. Wenda ntitwagarura abo twabuze, ariko twahagarika kubura abandi. Bakomeje kuganira, Rita ageze amubwira ko nawe yajyaga amukumbura, akumva yakongera kumubaza icyatumye atabica kandi aribyo byari bimuzanye. Ken ati naragukunze birenze ibisanzwe, unyemereye ukambira umukunzi, nakoresha imbaraga zose nsigaranye ngakora ibyo rubanda bifuza, ni ukuvuga kugarura amahoro. Kandi nabwo utabyemeye nabikora ngerera wowe. Rita aramuhobeye amuririra ku rutugu ati reka ndirire data, agahinda nigashira nzakubwira umwanzuro nafashe. Sinzi niba gukundana nawe bikwiriye mu gihe nkikubona mu mwicanyi. Ken yagize agahinda ati noneho iyi ni nimero yanjye, niwumva ushobora kunyemerera ibyo ngusabye uzanyandikire. We na Alex basubiyeyo, mama wa Rita azamubaza ati mwaganiriye ibiki? Rita bimusubiriyemo, mama we ararakara ati kuki wamwanze? Nuko utamwishimiye? Rita ati sinashobora gukundana na rimwe n'umuntu wari uyoboye ingabo zishe data.
ubwo se si nko kubabwira ngo mwakoze neza muramwica? Mama we ati ariko ukwiriye kumvira umutima wawe, niba wumva aribyo bikwiriye nta kundi, icyakora ukwiriye kwibuka ko urugamba rugira abo ruhitana. Kuba yariyemeje guhagarika intambara agakoresha imbaraga ze zose nubwo byamugoye birahagije ngo umubabarire, nubwo utamukunda ariko ukareka gukomeza kumwita umwicanyi. Iminsi yakomeje kwicuma Rita kumva akumbuye Kenny ariko akabirwanya. Kenny nawe yatahanye na Alex ati buriya umusirikare nta musirikare ku izina gusa, ukwiriye kugira umutima wa gisirikare ukikuramo uriya mukobwa. Icyambere nubwo ari mwiza aturuka mu gihugu cy'abanzi, uretse n'ibyo ni uwo mu batindi, yewe nta nubwo abatuye mu gihugu cye bamuzi. Reba inkuru zose bakwanditseho ngo umukobwa wabonye niwe watumye igihugu cyanyu cyifuza inzira y'amahoro. Urumva bidasebetse? Ntabwo bazi uwo mukobwa uwo ari we, mwabana mutese? Keretse ubimwemeje akimukira inaha, kandi ntibyemewe ko abantu baho bahimukira. Imipaka iracyafunze nubwo twemeranyije guhagarika intambara. Kenny yatashye ababaye abaza se ati muzongera guhura n'abayobozi bo mu majyaruguru ryari? Se yaramubwiye ati guhagarika intambara kwanjye si uko nabyifuzaga, nashakaga kureba niba kugirana amahoro nabo aribyo birimo inyungu, ariko ubu urugamba nararuteguye, mugiye gusubirayo mubaneshe igihugu nkigarurire, hongera habe igihugu kimwe kiyobowe n'umuyobozi umwe ari we njye. Ibyo se yaramubwiye iyo bikorwa byari gutuma umukobwa yanga urunuka Kenny n'abantu be bose. Kenny yaratakambye ati papa wahagaritse ibyo uri gutekereza, reka ahubwo imipaka ifungurwe mugirane amasezerano y'uko abaturage baho nibagaruka inaha batazajya bahabwa ubwenegihugu. Se wari umuyobozi ati wa mwana we, nashatse kukwicangira impuhwe za kibyeyi ariko aho bigeze aha ndumva nicuza, ukwiriye kuba warapfuye kera kandi ubu nta shingiro ufite ryo kukubabarira. Kenny yabonye se arakaye arigarura ati n'ibitekerezo naguhaga, se ati uwo mukobwa ndamushaka nzamwicira mwicire mu maso yawe, ashobora kuba yarakuroze. Kenny yari abizi ko zimwe mu ngabo bajyanye kwa Rita zamuvuyemo zikabwira se ibintu byose, cyane ko zari zarabishyize no mu itangazamakuru. Byarashobokaga ko mu gihe se yongeye gushoza intambara ku majyaruguru Rita bazamugeraho bakamwica urw'agashinyaguro. Noneho yakoranyije abasirikare bamukundaga bemeranya gukora kudeta bagakuraho ubutegetsi bwa se. Ku bw'amahirwe bamwe barabimwemereye barabikora baratsinda, se bamushyira mu nzu y'imbohe. Byahise bitangazwa mu gihugu hose ko Kenny ari we wabaye umuyobozi w'amajyepfo. Guhera ubwo niwe wari kuzagirana amasezerano nabo mu majyaruguru. Gusa yakomezaga kubura amahoro uko yatekerezaga kuri Rita. Yumvaga urukumbuzi rwaramubanye rwinshi, yatekereza gusubira yaciye inzira za panya akabona bitaba bimubereye nk'umuyobozi w'igihugu. Alex yamugiriye inama ati girana ibiganiro n'amajyaruguru wihuse bizatuma imipaka ifungurwa, n'ubundi nta muyobozi nkawe wo kubaho nta mugore agira. Rita nabyemera uzamutumira muri iki gihugu aza gusure cyangwa turebe ubundi buryo wamubona. Mu gitondo yatumye abo mu majyaruguru abasaba kuganira. Kenny niwe wari kujya mu majyaruguru kuko ubushize ari bo bari baje. Bafashe imyanzuro myinshi kandi myiza, bafungura imipaka banashyiraho ikigega cy'ubufatanye. Mu bibazo by'amatsiko umuyobozi w'amajyaruguru yaramubajije ati nyakubahwa Kenny, koko umukobwa niwe watumye wifuza ko tugirana ibiganiro bigamije amahoro hagati yacu? Kenny ati ariko kubana mu mahoro nibyo twari dukeneye, nibyo bikwiriye rwose, wenda uruhare rwe rurimo kuko ntiyari kunkunda ariko barwanya. Yakomeje agira ati ahubwo nimunyemerere nyure kuri uwo mukobwa wanteye kugira umutima mwiza ntahoranye, ndetse amahoro akaba agiye gusagamba hagati yacu. Ntekereza ko kubana mu mahoro aribyo bizadufasha gutera imbere twese. Mu buryo butunguranye Rita yatunguwe no kubona imodoka zitwaye abayobozi b'ibihugu byombi zihagaze ku muhanda. Kenny yarazanye na mugenzi we umuyobozi w'amajyaruguru baje kureba Rita yakunze. Umwe mu basirikare yagiye kumubwira ko baje ngo yitegure ubwo babura mwica buri uko yigira. Yagiye mu nzu yandika ubutumwa bwandikira Kenny ati kuki utanteguje imbere hose ukantungura bigeze aha, gusa nkurikije ibyo wakoze byose ngo amahoro agaruke ukaba uri kumwe n'umuyobozi wacu ndetse nawe ukaba usigaye uyoboye igihugu, ndumva ntacyo ndi cyo kugira umugisha. Naheraho inanga kukubera umukunzi, ariko se birakwiriye ko umukobwa wo mu batinde w'umusivile utagira akazi mba umukunzi w'umuyobozi nkawe? Kenny yasomye ubwo butumwa arishima ahita ava mu modoka we na mugenzi we berekeza kwa Rita inyuma ya cya gipangu. Hari hakimeze kwa kundi uretse uruzitiro gusa wa mukire yari yarabashyiriyeho. Kenny yageze mu mbuga Rita azamusanganira aramuhobera. Kenny ati ndagukunda Rita. Rita nawe ati ndagukunda cyane. Yasubiye mu gihugu cye, umubano w'ibihugu byombi ukomeza kuba mwiza. Guhera uwo munsi iwabo wa Rita harinzwe cyane bikomeye, inzu y'iwabo iravugururwa bigizwemo uruhare n'umuyobozi w'igihugu cyabo. Ubwo kandi niko yandikiranaga akanahamagarana na Kenny. Urukundo rwabo rwabaye rwinshi, Rita amwiyumvamo cyane bidatewe n'uko wenda Kenny yari umuyobozi ukomeye, ahubwo bitewe n'uko yumvaga amukunda cyane bimuvuye ku mutima. Kenny nawe yumvaga yarasubijwe kuko umukobwa yakunze yari yaramwemereye kumubera umugore, ikindi kandi yari yarageze ku ntego ye yo kugarura umwuka mwiza hagati y'ibihugu byombi. Yari yarabaye inshuti n'umuyobozi w'amajyaruguru.
Mu minsi itarambiranye Ken na Rita bakoze ubukwe bwiza bwitabirwa n'abayobozi benshi b'ibihugu n'abandi banyacyubahiro. Gusa Ken yifuzaga kubaho mu buzima butari ubwo kuba umuyobozi w'igihugu. Yagiye muri gereza aho yari yarafungiye se, aramubwira ati inzira natangiye nizo nziza kuko amahoro ubu yarabonetse. Ngiye kugufungura usubire ku butegetsi bwawe. Njye n'ubundi sinigeze nifuza kuba umuyobozi w'igihugu nuko nabonaga udashaka kugarura amahoro. Se yarafunguwe nyuma y'igihe gito asubira ku buyobozi. Ken yafashe umugore we Rita bimukira mu majyaruguru bahasaba ubwenegihugu. Kubera ubucuti yari afitanye n'umuyobozi waho byarangiye ahawe umwanya mu buyobozi. Ubu niwe mujyanama we wihariye. Kubera ko Ken afite umwanya mu buyobozi bw'amajyaruguru kandi amajyepfo akaba ayobowe na se, ubucuti bw'ibihugu byombi bwarushijeho kwiyongera umunsi ku wundi, kandi urukundo rwa Ken na Rita narwo nuko ruba rushya uko bukeye n'uko bwije. Mu bihugu byombi Ken afatwa nk'intwari ikomeye kuko yatumye amahoro agaruka, kandi nyuma yo guhagarika imirwano ibihugu byombi bikagura imikoranire, iterambere ryariyongereye ku rwego rwo hejuru ku kigereranyo cya 3%. Iyo Rita asubije amaso inyuma yumva Imana yaramukuye kure. Yibaza icyo atandukaniyeho n'abandi cyatumye bumugisha ku bihugu byombi, akumva abuze icyo avuga. Imana niyo abanza imbere mu byo akora byose, kuko iyo Ken atamukunda ibihugu byari kuzahora mu ntambara. Nta muturage n'umwe utamukunda cyangwa ngo amuvuge neza, usanga bose bavuga ko yatabaye ibihugu byabo, ko Imana yamukoreyemo, Ken akamukunda agaharanira kugarura amahoro. Inkuru yacu nayirangiriye. Wowe wigeze ku musozo ndagushimiye, nkurarikira kuzabana natwe mu nkuru y'ubutaha. Niba ari ubwa mbere tubanye, ushobora gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru za buri munsi kandi zigeze kugeraho mu wa mbere.